Ikaze ku isimbi rya Yesu TV. Uyu munsi turi mu kiganiro kiryoshye, tugiye gutangira ikiganiro kivuga ngo topic ivuga ngo niki nakora ngo nongere nkunde umukunzi wanjye nko muri fiancée nkuko namukundaga mbere. Iki ni ikibazo nibajije inshuro nyinshi, ni ikibazo nabajijwe n'abantu benshi bambwira bati isi tubigenze gute, ntabwo nkimwiyumvamo, si nkimukunda. Bibaho cyane yuko rwa rukundo wumvaga iyo mugitangira gukundana, iyo muri kurambagizanya, muri dating, iyo ukiri fresh, mwibuke hari imyaka uburimo, hari ukwinjira mu bintu bishyashya, hari amarangamutima mashyashya, cyangwa se niba nabyita ngo agurumana muri wowe, y'urukundo, y'ama emotion, y'ibintu by'ibishagarira, uba wumva mu mubiri hose amarangamutima, ukabura ibitotsi kubera urukundo, ukumva ukumbuye umuntu, ukumbuye kumubona. Muri fiancée iyo mugikundana ni experience iryoha cyane mu buzima, ariko idahoraho atari uko utakimukunda, ahubwo idahoraho kuko izo emotion zirangirana n'ibihe. Urumva ntago mwabaga muri kumwe, none uyu munsi muri kumwe buri munsi. Umubiri wawe ama hormone ya secretaga kiriya gihe uri umukobwa, cyangwa se ukibona umuntu mushya mu buzima bwawe, ntabwo ariko ama hormone ya betapine na ama hormone agenda secreta urukundo, ntabwo akomeza gukora kuri level isanzwe, I mean kuri ya level ya bya bintu bishyuha, kumva urapfuye, urashize, urukundo ruraryoshye, ukarwumvira mu mitsi no mu misokoro, ukabyumvira ahantu hose, n'umusatsi ukakorosokaho. Ziriya ariya ni amarangamutima ashirana n'igihe runaka. Mu bushakashatsi nakoze bwerekanye ko ari ibintu bidashobora kumara amezi arenga ane. Yaba ari n'umuntu wenda wagize rupture mu rukundo, cyangwa se wenda rukayobora ku muntu runaka, cyangwa se rukaza ari urukundo ruri impossible, jya wihangana urwari ibyo bintu, ntabwo bijya birenga amezi ane, urongera ugasubira mu buzima busanzwe. So twavugaga ngo ni gute nakongera gukunda umugabo wanjye cyangwa umugore wanjye nk'uko namukundaga mbere. Nakubwiraga ngo its issue ya mbere ni igihe ibyo bintu uko wanganaga, imyaka runaka wari ufite, ku myaka entre 19 na za 20, iyo ngiyo imyaka iri ahantu hasi cyangwa 30, ni ari igihe aba ari imyaka hormone zisekreta urukundo ziba ari nyinshi cyane mu mubiri w'umuntu, ku buryo ziturika, wagira Imana ukabona ukunda nawe akagukunda, mukemeranwaho urukundo, icyo gihe wumva ibintu by'ibishagarira. Ariko ibyo bintu ntabwo bihoraho. Mugera mu rugo, mukajya mu nshingano, mukajya mu kazi, mukajya ku rundi rwego rwo kubyara no kurera, mukajya ku rundi rwego rwa responsabilite, ntabwo bihora bikora kwa kundi. Urumva hormone za sekretaga urukundo, hagerwaho noneho urundi ruganda rufunguka mu mutwe no mu mutima w'umuntu, rutekereza kuri ejo hazaza, iterambere, umugore wanjye akeneye ibi, umugabo wanjye akeneye ibi, inshingano runaka, bya bitekerezo biri gutekereza, uyu munsi barateka iki, uyu munsi turarya iki, ndambara iki, abana barambara iki, ejo umwana azapakinga iki, bizagenda gutya. Umwanya ufata utekereza responsabilite n'ubundi buzima, umubiri uba uri gusekreta izindi hormone zitari za zindi z'urukundo. Niyo mpamvu wumva ko utagikunda umuntu mubana, like waramwanze cyangwa ntukimwiyumvamo. Impamvu ya mbere, scientifiquement parlant, mu buryo bwumvikana, nuko umubiri wawe ubutaki utagisekreta ya misemburo nka ya yindi ya mbere.
musigara noneho mukundana urukundo rw'amahitamo rwa decision umuntu afata urukundo ubundi rwa rundi ruza papa ruba ari urukundo nyine ruraho ngaho narwo rufite amazina yarwo ariko this time turiho turiga ngeze mu rugo umwaka urabaye ibiri itatu noneho ntabwo nkiyumvamo mugenzi wanjye cyagiye mwari mufite umwanya ntabwo wamukontrolaga ngo urebe ibyazi n'ibyatazi nta tu detail nta tu dispute nta tuntu mwagonganiragamo twinshi none uyu munsi muragonganira mutuntu ntabwo azi gutera ipasi niyatinze kuntekera yatinze kuntegurira yankereje ahanaha avuze nabi icyarakishe kikiramenetse iki gikoze iki ibyo bintu byose ni ibintu bigenda bituma ya mahormone asekreta ubushyuhe bwinshi bw'urukundo agenda agabanuka so biri normal ikisubizo cya mbere ndi bugusubize wowe wambajije mwebwe mwambajije icyo kibazo nuko first of all nta gikuba cyacitse ni ibintu biri normal cycle y'umugore uko niteye mu minsi 3028 buri munagira iminsi ye ya indi nyine igigana ku mihango habaho iminsi twita ovulation y'uburumbuke bwinshi umugore aba yumva yakunze cyane aba yumva ama emotion yiwe ari positive cyane noneho tugira nibindi bihe aho umuntu yumva muri we afite ikintu cy'ikigapa afite ikintu cy'uduhinda afite ikintu cyo kwiyenza afite ikintu so cycle yacu ukuntu ikoreze abagore ni utuntu twa up and down tuba turaho tugenda tuzamuka bimeze nka kakantu ko kwa muganga tujya tubona kazamuka gutya muri soeze intensive y'umuntu bamushyize bya bintu kagenda kagira gutya niko natwe tuba tumeze c'est normal ko uyu munsi niba utwite ukaba uri kwibaza imyenda y'umwana ukaba ubona ufite umwana umwe afite umuriro undi ameze neza devoir zimeze gutya barambara inshingano nyinshi ufite ntabwo zakwemerera kongera kubaho bwa buzima wabaga umuntu uri mu mutwe wawe ari umukunzi wawe kwibaza ngo yariye yanyoye yambaye iki nkumbuye intoki zawe nkumbuye ukuntu ureba nkunda ijwi ryawe wabaga wabifatiye umwanya munini none uyu munsi ntabwo ubifatira umwanya ikintu cya mbere rero nakubwira nuko ibyo bintu bibaho biri normal hanyuma nkakubwira ngo urukundo iyo mumaze kugera ahantu mukora inshingano ntabwo aba ari ikintu uzategereza ngo bizakuzamo na mahitamo ufata noneho ni decision ukoresha ukavuga uti this time noneho ngiye kumukunda bigusaba kubisubiramo inshuro nyinshi genda nawe yakubwiraga ko agukunda inshuro nyinshi none uyu munsi ntabwo akibikubwira ariko wowe ikintu cya mbere uzakora ni ukubanza ukibaza ibi bintu byatangiye ryari ni ryari hatangiye natangiye kumva uyu muntu ntakimukunda ukabitekereza kuva mukibana mutwite se umwana wa mbere mugejeje iki gihe iki niki muciye muri challenge runaka genda hari abantu baje kubi wanyu cyangwa se hari utekereze ngo ni ryari urukundo ntarwiyumvishemo natangiye kumva rugabanuka mu mukunzi wanjye cya kabiri wibaze ngo hari habaye iki kugira ngo ntangire numve bigabanuka birashoboka ko wenda wamufatanye message y'umuriro yandikiranye n'undi muntu birashoboka ko wari wabonye aka message gacana kakubwira yuko atigeze arekana na ex wiwe birashoboka ko hari ikintu cyabaye byanze bikunze igihe watangiye kumva ayo marangamutima yo kutamukunda cyane wabaye disappointed wabaye warakomeretse hari ibintu wari warishyizemo ko ari wowe number one and the last one mu buzima bw'uwo muntu warangiza ukabona igihe kimwe siko bimeze ako kantu karashakinga kagatuma ama hormone yarari kuri 40 akamanuka akagira nko kuri 5 uvuga uti nishyiraga mu myanya mu buzima bw'uyu muntu none nsanze atari ko biri aka flash kakongera kakamanuka ibyo bintu rero biri normal byigeho wibaza uti ni ryari natangiye kumva uyu muntu ntakimwe yumvamo birashoboka ko ari amagambo mabi wumvishije kuri we birashoboka ko ari abantu
baje bakakubwira bati umugore wawe cyangwa umugabo wawe ibintu bimeze gutya na gutya ugatangira kumva ahari uwo munsi babikubwira wihagazeho urabihakana cyangwa na nyirubwite arisobanura usanga bamubeshye ariko ubwonko bw'umuntu ukuntu bukoze ikintu cyose kinjiyemo kiragenda kikibika ntabwo kivamo cyane ko utakibwira yego ya gusabye imbabazi agusaba imbabazi ngo mu ijambo rimwe akakubwira sheri barambeshyera nawe ugasanga ko kuba mubeshyera ariko umwanya uba wamaze wumvisha ubwonko bwawe ati kanaka n'umugome yarambeshye urukundo yanyangirije ubuto yangize gutya na gutya yarambeshye burya nishyiragaho burya ne burya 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 umwanya umara ushyira mu mutwe wawe ibyo bintu ubwonko bwawe burabibika bwarangiza ukagenda wijima buhoro buhoro ukagenda umanuka buhoro buhoro imisemburo y'urukundo igenda itakiri kwisekreta rero ugomba kwiga ukavuga ati ese hari habaye iki yari yakoze iki ubundi kongera ukavuga uti nabikozeho iki kugira ngo haze impinduka nakoze iki kivuguruza ya magambo birashoboka ko wabwiye ubwonko bwawe inshuro nyinshi ngo na hano narashe imbogo ntabwo uyu muntu nakunze ari we ukagira season ukabyibwira ukamara umunsi wose cyangwa iminota 30 ubundi byakabaye kugira ngo ubone impinduka wibwira ibitandukanye na bya bindi ikintu kiriho nuko buri couple buri rukundo buri relationship igira force igira imbaraga zayo kandi twese ntabwo imbaraga zacu ziba hamwe hari abantu bagira urugo mukemeranwa kubana imbaraga zanyu zikaba ziri mu gushaka amafaranga mukumvikana tugiye guhaguruka dushaka amafaranga ariyo pilier nyamunini y'urugo rwanyu mukabyara mukavuga ngo tuzabyara umwana umwe tumukurikize nyuma y'imyaka 5 ariko tubanze dushaka amafaranga hari force zindi urugo ruvugirana rukavuga ngo twebwe tugiye gufata iyi myaka yo gustragolinga ariko tugiye kubyara tubyara abana bane bose twiyemeje tubabyarire rimwe aho ngaho urumva ntago muhuje force n'intumbero vision y'urugo rwanyu iratandukanye ahubwo ikintu wowe ugomba kumenya ngo twebwe force z'urugo rwacu ni izihe kuko niba njyewe ndi muri season yo kubyara no kugira ngo ndangizanye n'umubare tuvuge ngo ibyo kubyara twebwe tugiye kubishyira ku ruhande niturangiza kubyara turere urumva iyo gihe umugabo aravuga ngo ngiye gustragolinga madame wowe byara urere ustragolinge usafaringe wirengagize ibyuzi n'ibyo utazi ubanze witange turebe ko aba bana bazamuka kuko icyo gihe muvuga muti muri zindayikana nidushyiramo umukozi nitutahaba noneho aba bana ni uguhora mu bitaro buri munsi iyo ikaba force yanyu abandi mukavuga muti twebwe tugiye gushaka amafaranga abandi bakavuga bati twebwe turi abapolitisiya twiyemeje gukorera igihugu abandi bakavuga bati twiyemeje so ni byinshi bitandukanye ariko force y'urugo rwanyu ukamenya ngo ukicara ukavuga ngo ni izihe mbaraga ziri mu rugo rwacu wenda mufite ministry yo gukorera Imana ukavuga muti twebwe tuzakorera Imana cyangwa se tuzakora muri iyi domaine runaka ikindi buri rugo rugira weakness rugira faiblesses zayo mukabimenya naho mukicara mukavuga muti twebwe turi weak muri kino kintu runaka ariko mu gihe tukiri kugishakira umuti kandi nkuko amaboko amera hari ukuboko keretse wenda abakamoso ariko ukuboko kw'iburyo kugira imbaraga zitangana n'ukuboko kw'ibumoso niyo mpamvu ugomba kumenya ngo indyo y'urugo rwacu niyi imoso yacu niyi hanyuma ikindi kintu mugomba kumenya niki ukibaza ati se uyu muntu ko mukunda uyu muntu ko twiyemeje kubana niki cyahindutse igihe narekeye aho kumukunda niki byazanye mu buzima bwanjye ese ntibisigaye bituma mvuga nabi ese ntibisigaye bituma ndwara umutwe ese ntibisigaye bituma naradevelopye izindi characters zo kuba undi muntu uwo ntarindiwe hanyuma ukongera ukibaza ese nabaho naba iki nabandi uyu muntu atari mu buzima bwanjye turamutse dutandukanye ukibwiza ukuri ndi iki ntari mu buzima bw'uyu muntu apana ibintu byo kwivumbura no kuvugira mu burakari ariko ukavuga uti ndamutse ntandukanye n'uyu muntu
ntabwo ndi bube ndi njyewe ambwiza ukuri gutya na gutya niwe muntu umbwiza ukuri niwe muntu umbwira uko bimeze hanyuma byose ukagenda ubyibwiriza ukareba agaciro afite mu buzima bwawe hanyuma umuti rero umuntu yakora umuti wa mbere kugira ngo ugarure urukundo rwanyu utwo twari utubazo wibaza tugufasha kugira ngo wongere urebe ngo urukundo rwashiriye hehe cyangwa se aya maranga mutima yanjye nayagarura gute kugira ngo ubigarure rero wongere wumve urukundo rukujemo uzirinde kuganirira mu ntonganya harakantu kavuga ngo kavuga mu gifaransa ngo échanger sans juger échanger sans juger nuvuga ngo muganire atari ubucamanza atari ugutungana intoki atari kuvuga ngo wowe wakoze ibi wowe wakoze ibi wowe wakoze izo icyo kiganiro kimeze gutyo cyo kweshanja muri kujijanya muri gucira naho imanza kigabanya urukundo kuko biologiquement scientifiquement ama hormone asekreta urukundo birayakamura intonganya zikamura urukundo nk'ukuntu uzi umuri rukamura ibinure niko intonganya zikamura urukundo so iyo rero ushaka kugarura urukundo ku muntu ikintu cyambere ukora urekeraho intonganya urekeraho guhora utongana n'umuntu uhora umushinja ibintu bibi ikintu cyakabiri kizagufasha ni ukugira igihe cyawe wenyine urumva harimo abantu bibuze mu buzima ukibura ukabaho kubw'abandi ukabaho umugabo abana kazi igihugu inshingano udafite umwanya wawe wenyine take your time ugende ujye mu cyumba wikingirane ugende ujye ahantu witaruye ufate umunsi cyangwa amasaha cyangwa iminota bitewe n'uko igihe cyawe kimera ubeho wenyine numara kubaho wenyine uzitekerezaho uzigarukaho uzongera wibwire amagambo meza urumva uzongera ushyiremo narengiye kuvuga iki ufite hari ikintu nari nateguye kivuga meteo y'urugo meteo y'urugo donc habaho le chaleur habaho l'heure fraîche habaho nyine ibicu muri iki gihe haje ibicu cyangwa se hazagwa imvura nyinshi murabizi imeteo nyine icyo ikora niko no mu rugo ugomba kugira igihe cyo kwibaza cyo gufata igihe cyawe wenyine kugira ngo ubashe guhishurirwa ibihe muri gucamo ese muri iki gihe hari igihe cy'ibicu binini mu rugo uri guca mu bihe bimeze gute uri wenyine ni wowe ubitekerezwa uvuga ati ibi bintu mu byukuri ni njye ufite amakosa yanjye nayahe nakora iki ngo ngarure bino bintu wongere utekereze ku bintu ku buzima bwawe ube ahantu hacecetse hatuje kongako na ni igihe cya solitude cyo kuba wenyine kigarura urukundo burya mu buzima bw'umuntu bene ibyo bihe bisekreta urukundo ikintu cya gatatu uzibandaho uzahindure uko wowe wibona nurangiza uhindure kubona mugenzi wawe hari ukuntu ubuzima butuma imyaka igenda yihuta ukabona warashyizeho intumbero ukavuga ngo 2022 nzaba ndi mu nzu yanjye nzaba ngejeje miliyoni zingahe kuri konte nzaba maze kugira abana runaka nzaba maze kugera muri ibi ubuzima bugizwe na challenge kandi bugize ntimpinduka bigizwe n'ibintu rimwe na rimwe biza tutateguye ikintu rero ugomba kumenya mu buzima bwawe icara uhindura kubona wibona wowe hari igihe ubuzima bukubwira ngo you are failure uratsindwa ikintu cyose werekeje w'amaboko kiranga kubera ko mu buryo bumwe no mu bundi bishobora kubikubwira ari amatwi ari umuntu wabikubwiye ku kazi bahora bakubwira ko uri mediocre uhora ufata amakonje buri munsi ese wowe uhora utwite ese wowe uri uwo kubyara gusa ese wowe ntiyamagambo mabi twivugaho twibonaho cyangwa n'isi itubwira fata umwanya uhindura uko wibona jya muri miroir wikunde wirebe wifacing wibwira amagambo meza uvuge kuri mwiza take your bible jya muri bibilia nge nkunda bibilia muzambabare abantu mu nkunda mujye mukunda bibilia ko niho hantu nkura motivations zose z'ubuzima bwanjye niba hari ikintu kindyohera mu buzima njya ngenda nkumva ngiye nshyitse nukubona ko imana inkunda
kandi arankunda nubwo ntakwiriye hari igihe niterera indirimbo rwose turazifite nishimiye ko Yesu ankunda arankunda arankunda nubwo ntakwiriye nkumva kamem I'm loved somewhere kandi ndi gukundwa n'umuntu udasanzwe ariko uzi gukundwa n'Imana Uwiteka ishobora byose Imana ikomeye ikabirankunda kandi ikankunda ntakwiriye niyo yonyine zigukunda mu isi yo dukoza amakosa tukarevesa tugakora ikintu kibi abantu bose baratwanga ariko dufite umugabo witwa Yesu dufite Imana ishobora byose idukunda n'igihe tudakwiriye fata jya muri miroir uyirebe urebe Yesu kunagukunda nubwo udakwiriye hanyuma nurangiza guhindura ukuntu wowe wibona uhita uhindura n'ukuntu abandi ubona mugenzi wawe umugabo wawe umuhindurire isura wenda wamwise umwicanye wamwise umugome wamwise umuntu udashobotse ufite amazina ibitekerezo byawe byamwise fata ifoto ye nziza uyimanike ahantu umuhindurira amazina wamwise umugome rekeraho wibuke ukuntu wamubonaga kera waramurebaga ukabona he's a hero he's a superman n'umuntu udasanzwe n'umuntu muri kumwe kumva ntabwo ufite n'umuntu muri kumwe kumva uratuje c'est comme si kumwe ongera ugarure ya magambo ongera umugarurire ya image wamubonagaho kera yes birakomeye kuko aba yarakudisappointinze inshuro nyinshi birakomeye kuko uba warabaye challenged hari ibintu byinshi ariko kugira ngo ugarure rwa rukundo ongera umugarurire amagambo meza muhamahirwe yo kongera gufitinga mu mutima wawe muhamahirwe yo kongera nta muntu numwe udakosa rekera akantu ka perfection nkuko yakosheje nawe wenda byakubaho wenda yakoze ibintu wumva wowe utakora mu buzima bwawe ariko mubabarire gira ikintu kimbabazi nuramukurebye ifoto yawe ndakubabariye niba hari ijambo riryoha hejuru ya ndagukunda n'ukubabarirwa kubabarirwa uwo muntu ntakajya gucyurira ibyo kimwe mu bintu dukundira Imana dukundira na Yesu Kristo cyane nuko ntatubabarira kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose fata ifoto ya mugenzi wawe umurebe uhindura amaso yo kumureba umubwire urebe ukuntu ari papa w'abana bawe urebe ukuntu ari umukunzi wa umurebe muri ya shusho wamurebagaho I'm telling you the truth uzumva urukundo ruri kuzamuka imisemburo y'urukundo izazamuka ntago bizaba umunsi umwe bizagufata igihe ariko uzabikore akandi kantu uzakora kugira ngo ugarure urukundo uzareke gukoresha ijambo rivuga ngo jyewe muri relationship mu rugo ukoreshe ngo twebwe niwikunde ngo ibintu byose urebe njyewe sinkunda ibingibi njyewe naje niteguye ibi njyewe naje bimeze gutya na gutya hindura uve ku nyungu zawe bwite ugende kuri twebwe twebwe mu rugo uve kuri njyewe bimeze gutya njye sinkunda ibi vuga ngo twebwe wibone muri kumwe utekereze inyungu zanyu mwembi noneho twanashyiraho n'inyungu z'abandi bantu baje mu buzima bwacu inyungu zanjye nkazifata simvuge ngo ndaziretse nkazivanga n'inyungu z'umugabo wanjye noneho si ntakiri umugabo wanjye gusa ahubwo yabaye na papa w'abana banjye ni umuntu duhuje umushinga wo gutanga ubuzima mu gutanga ubuzima tugomba gukundana kugira ngo dutange urukundo mu bana bacu birashoboka ko wowe wakomeretse uri guzizi muri famiye wanyu uzizi mu bana bawe I mean mu bwana bwawe uzizi wenda papa wawe ntiyabaye mu rugo wenda umubyeyi umwe muri mwebwe yarapfuye wenda wagiye gustruggling wagiye kuba mu miryango uwo mwuka watumye ustruggling mu bwana niwo mwuka uri gushaka ko wongera gustruggling uri no mu rugo rwawe noneho uwo mwuka urashaka no gufata urubyaro rwawe abana ba rero va muri jyewe urebe twebwe kubw'inyungu zanjye n'umugabo noneho nabana ngomba gukunda uno muntu kugira ngo ntange urukundo mu bana banjye kandi kantu ugomba kwitaho cyane ugomba kugarura ibihe byanyu bya kera shoboka ko kera mwakundaga guhoberana guhoberana hugs garura ibyo bihe byo guhoberana kera byari ikoraga yaturukaga hagahariya ukamuhobera ukumva ni ibintu biryoshye kandi biri kwikora wumva biryoshye ariko hari season igeramo ukabikora mechanically
kuvana yangewe ukabikora just kubikora kuko kimwe mu bintu bigarura imisemburo y'urukundo mu buzima bw'umuntu habamo hugs guhobera muhoberane byabana ngombwa byiza cyane mugahoberana mutambaye imyenda mugahoberana body to body mugafatana umwanya munini ushoboka ndakubwiza ukuri ntabwo biri byoroshye kuko iyo utari kumva sentiment z'urukundo umuntu uri kuhobera wumva ari kukubuza umwuka wumva bibishye wumva bi ariko ubikorere ubikore ku ngufu mekanikma mugi inama peut-être wo uri kumva iyi video ntago mwabyumviye kimwe ubikore by ku wabyumvise umuhobere difficilement wumva ushaka kumurekura hari kintu kizakikubwira ngo murekure wana ariko wo uzabikorera icyo umuhobere umubwire ijambo ryiza ndagukunda ndabizira biha iyo umuntu mu mutima utari kubyiyumvamo ariko you must ubikore nka must tie obligé umubwire ngo ndagukunda nushaka basi niba bitaranaza uceceke ariko umuhobere once iminota umwe ibiri bizagenda bizamuka guhoberana bizana urukundo ikindi bizu umuhe bizu nk'iya kera ongera uve ku kazi umuhe bizu ongera nava ku kazi umusome birashoboka ko yanyoye inzoga cyangwa afite umuhumuro utagikunda ubu ngubu akaba ari nabwo uri kubyumva kandi kera waramusomaga ntubyumve ko ari guhumura nabi ariko nuko nta rukundo ubukimufite ongera ubigarure nakubwiye ngo ibi bintu urabikora utari kubyiyumvamo ariko uko ubikora inshuro nyinshi niko bizagenda bigarura rwa rukundo erega urukundo ni namaranga mutima ni imisemburo yisekreta mu mubiri w'umuntu ku buryo ushobora kubyitoza kandi bigakunda mu mabizu ya yandi yasanzwe washaka ukamuhana ya mabizu atinda nayo atuma urukundo rwiyongera gufatana mu biganza niba yicaye ahantu ari umugabo wawe cyangwa umugore wawe ndabiza benshi bareba bene izi video za nkibi n'abagore wowe uri kubireba genda wicara iruhande rw'umugabo wawe ari muri computer mufate mukoreho gufatana ni sinye nziza ni ikintu kizana urukundo amaraso ye umubiri we ufatane n'uwawe umufate ahantu hari umufate ku ijosi uba uri kumukora ku ijosi umukore ku matwi niba yicaye umushyireho ukuguru just birashoboka ko kubera ko mutabimenyereye mutari munabiheruka azakwikuraho ariko genza gake gake genda umukoraho vuye cyere ndufasha kugushyiraho ukuguru ati jya mu ntebe yawe nta kibazo wenda nubona baye aggressive ugeyo gato ariko nugaruka umufate mu biganza muryamye umufumbate ku ngufu azakubwira ko atameze neza ariko wongere cyangwa umushyireho ukuguru ukora ibintu byose bishoboka bituma muba mufatanye ni ibintu bigarura urukundo muri mwebwe ikindi kintu kigarura urukundo muri iyo ingingo narindi kuvuga ni massage massage ntabwo ari uko biri professional by'abantu babyigiye gusa muri iki gihe knowledge is everywhere kuri YouTube hari za massage ama tutorial ya massage byige genda ugura amavuta cyangwa ufate creme iyo ari yo yose amavuta ya olive cyangwa creme iraho y'amavuta badusiga muri salon iyo twaciye inzara mujya muyabona ari amavuta akora massage neza umubwire uti sheri ndashaka kukumasa cyangwa se umuci inzara numara kumuci inzara umukorere ka massage ku birenge no mu ntoki bya bindi badukorera muri salon urebe ukuntu bari kubikora nawe ubimukorere ubikore mekanikman nakubwiye ngo ibi bintu urabikora utari kubyiyumvamo ariko kubw'inyungu zo kugira ngo bize nk'uko umuntu amara igihe atarya cyangwa aryamye mu bitaro ahantu yazakira bakamwigisha kugenda bakamwigisha kurya niko n'urukundo iyo rumaze igihe utarukoresha biragenda so uwongere wige gukunda ukore massage ku birenge umucire inzara umukorere massage nushaka umumase no mu ntoki n'ibirenge umubwire uti ryama sheri ndashaka kukumasa ku ngufu za leta ibyo bintu massage izana urukundo umumase ku mugongo ntukore ku rutirigongo umenye ukuntu bamasa inyuma umase mu kirenge umase ibibero massage n'umumasa na wazakumase ibyo bintu pole pole bizagenda bizana urukundo ndabizi madame
ibi bintu nibishashya uribaza uti nzabye introduce nte azavuga ngo nabikuye he ariko ndabizi imana yaguhaye ubwenge uzashaka muri bwa bwenge bwo bumana bukurimo ukuntu bigenza akanyuma kandi bukubwire katuma umuntu azana urukundo no gusenga jya mu cyumba wiherere ubwire imana ngo mana nk'urukundo rwo gukunda uyu muntu ndashaka gukunda umugabo wanjye nkuko namukundaga ndashaka gukunda umugore wanjye nkuko namukundaga imana ni nyiri rukundo ni nayo rukundo ni nayo izi gukunda kuturenza kuko yo idukunda turi babi yadukunze tutaranayimenya idukunda tukiri mu mafuti n'uyu munsi kabiki dukunda ubwire imana ngo mana wambabariye ukampa kuri rwa rukundo rwawe rwishi rwasagutse ukampaho nkabasha gukunda uyu muntu mu gihe uri gusenga ukibwira amagambo meza ukibwira ibyiza ukibwira ngo naho igiti cyatemwa cyakongera gushibuka birashoboka ko mana wakongera ugashibura urukundo mu buzima bwanjye nkongera nkakunda nkareka ubukoko Yes birashoboka ndagushimiye rero kandi ndagusengeye mu izina rya Yesu Kristo urubuto imisemburo y'urukundo yongere isemburike ize mu buzima bwawe murakoze cyane mwari kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach mentor bya bindi byose murakoze